Ndi hano kugira ngo mbabwire inkuru ebyiri z'ingenzi. Iya mbere ni inkuru ya mbere cyangwa ikintu cya mbere cy'ingenzi nifuza kubabwira ni kampanye idasanzwe nifuza ko twebwe namwe tugiye gukoreramo. Ni kampanye yitwa Pray, Care and Share. Ni kampanye yitwa Pray, Care and Share. Ni kampanye nziza y'akataraboneka, ni kampanye irenze uko twayivuga, ni kampanye y'iminsi 21 yo gusarura, kubera ko twifuza gusarura abarimbuka. Now, hari uburyo jyewe nawe dushobora kugira icyo tuyikoraho kandi cy'ingenzi. Ndagira ngo mbabwire uburyo bune tugiye kugira icyo dukoraho. Icya mbere nifuza kugusaba muri iminsi 21 ukore liste y'abantu batarakira Yesu umwami n'umukiza bagira mu icumi. Ndakwinginze abantu icumi, abantu icumi wumva batarakira Yesu umwami n'umukiza, bashobora kuba ari abavandimwe bawe, inshuti magara ndetse n'abaturanyi bakwegereye. Abantu icumi batarakira Yesu umwami n'umukiza ubuzima bwabo, abantu icumi batarakira Yesu umwami n'umukiza ubuzima bwabo. Hanyuma dutangire gufata ibihe byo kubasengera. Dufata ibihe byo kubasengera. Ujye ubavuga mu mazina, uvuga uti mwami, ubu tugisenga umwuka wawe wera aze abemeze ibyaha, aze abemeze yuko batarakwakira nk'umwami n'umukiza. Icya kabiri nshaka yuko tuzakorana nuko tugomba gukrea ubusabane nabo, kurema relationship nabo. Bashobora kuba ari abaturanyi ari ubwa mbere uzabuvuganye nabo, bashobora kuba ari abavandimwe ariko mudaherukana mumaze igihe kinini mutabonana. Umuntu ari we wese wongere ureme ikiganiro hagati yawe nabo, wongere usabane nabo, wongere urebe uburyo ucreating ikiganiro. Tuzafata umwanya wo kubiganira uburyo bwiza ushobora kurema ikiganiro ku muntu wifuza yuko yakira Yesu umwami n'umukiza. Hanyuma numara kurema ikiganiro, icya gatatu nifuza ni ugushaka amahirwe ubasha kubona yo kumugirira neza, yo kumukeyaringa, yo kugira icyo umufasha mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Mbese yarwaje, ese ushobora kumubwira uti reka noneho nzafata umwanya wawe, umurwayi wawe nzagumane nawe umunsi. Mbese yapfushije uzamutabare. Mbese hari ikintu, hari bezwa imwe, ese uri urayoborwa no kumuha impano, uri urayoborwa no kugira ikintu umukorera cyiza, urayoborwa no kumwohereza message, urayoborwa no kumwankuraja. Ikintu gishobora gutuma wamukeyaringa, wamugirira neza, icyo nacyo ukore ibishoboka byose ugikore. Ubundi buryo bwa kane ushaka nifuza yuko twabikoreramo nuko ubonye nyuma yo kumusengera, nyuma yo gufata igihe cyo kumumenya no kumukeyaringa, ushake noneho n'andi mahirwe meza yo kumubwiriza ubutumwa bwiza. Ushobora guhera ku buhamya bwawe, ushobora no guhera ku butumwa bwiza ukabuvuga, ukabavuga uburyo uwo Kristo yakugizewe. Ni umwanya tuzagira muri iyi minsi 21, tuzajya tubaha amavideo ndetse n'ibyanditswe bibafasha mu buryo twese hamwe dufatanya iyi kampanye ya Pray, Care and Share. Ndagira ngo mbabwire, wowe uruwo Imana yaremye kugira ngo usohoze imigambi myiza yayo ku buzima bwawe. Kandi umwe mu migambi udasanzwe, ni nacyo kintu cya mbere cy'ingenzi yadusize, ntabwo Imana iza kubaza amazu menshi wubatse, ahubwo izana kubaza n'abantu bangahe wazanye kuri Yesu Kristo. Muri iyi minsi 21 rero idasanzwe, ndashaka kugira ngo nkubwire ngo ni iby'agaciro yuko dufata ibihe to pray, to care and to share. Gusenga, kwita ku bantu ndetse no kubabwiriza ubutumwa bwiza. Iyi kampanye izamara iminsi 21. Ubyifuje ishobora no kumara igihe cyose. Dushobora kongera gukora n'indi minsi 21. Ariko icy'ingenzi ni uko tugomba kuvuga ubutumwa bwiza bw'uwatubambwe. Reka mbabwire ikintu. Mbese mwari muzi yuko 97% by'abantu bakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza batabwiriza ubutumwa bwiza mu buryo buri hegiriye, badahamiriza abanyabyaha? Ubwo ni ubushakashatsi
bwakozwe n'igigo kitwa GO Movement, Global Outreach Movement, 97% ndetse na Banner Group bavuga 97% ntibabwiriza ubutumwa bwiza, ntibahamiriza abantu ibyo bya Kristo kugira ngo babahe amahirwe yo kwakira Yesu umwami n'umukiza. 72% by'abakristo bumva yuko izo atari inshingano zabo, ahubwo ni inshingano z'itorero ndetse n'abapastori. Well, ukuri nuko ntabwo Bibiliya itubwira yuko ari akazi k'abashumba, ahubwo ni akazi k'umuntu wese wakira Yesu umwami n'umukiza. Ndamutse nkubajije ikibazo, ni ikihe cyemezo kidasanzwe wafashe mu buzima ushobora kumbwira ngo ni icyemezo cyo kwakira Yesu umwami n'umukiza? Mbese ntiwifuza ko abandi nabo bamwakira? Ndagira ngo mbabwire, tuzafatanya, tuzabagira inama ndetse tuzabafasha uburyo wakwakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubuzima bwawe. Muri iyi minsi 21 tuzagira ibyanditswe, tuzafata igihe cyo kuganira ijambo ry'Imana, ariko cyane cyane tugire n'ibihe byo gusenga no kugira icyo dukora. Ntabwo tugomba kuvuga gusa, ahubwo tugomba no gukora. Ntabwo tugomba kubitekereza gusa, ahubwo tugomba no gukora.